Yes. Pasika nziza, Pasika nziza ku bemera ko Yezu Kirisitu cyangwa Yesu Kirisito yazutse, yatsinze urupfu. Yes, bifuza rero gutangira Pasika nziza, tubifuriza ko nyine mukomeza kugenda muryoherwa n'iyi minsi mikuru, muryoherwa n'izuka ry'Umwami Yezu Kirisitu, izuka rya Nyagasani Yezu Kirisitu. Rero nk'uko bimenyerewe nyine, mbere y'uko Pasika itangira haba hari uwa kane mutagatifu, uwa gatanu mutagatifu, uwa gatandatu mutagatifu n'igitaramo cya Pasika na Pasika nyirizina nyine. Rero tukaba tubasaba kugira Yezu Kirisito atuvukire mu mitima, asukure imitima yacu, ayeze abanyabyaha, twihane, twiyeze kugira ngo Umwami azukire mu mitima yacu nyine, atumurikire mu ntambwe zacu zose. Rero hanyuma y'ibyo, murabizi ko haba inzira y'umusaraba. Yes, mu Katolika, abantu b'Abakatolika turaziranye, ariko mu by'ukuri nyine ni ibintu koko twemera kandi twubaha, kwa k'Umwami nyine, Umwami Yezu Kirisitu aba inzira ni inzira y'umusaraba nyine, inzira y'umusaraba, tuzirikana uko Yezu bamubambye, uko yagiye muri ya nzira y'umusaraba azamuka ku musozi w'i Karuvariyo ahetse umusaraba. Rero byose tugomba kubyubaha. Ariko rero hari ibintu mbonye kuri social media, mbona nyine mba excited nyine, ndaseka pe. Ntago mpfobeje idini ryanjye cyangwa Umwami wacu Yezu Kirisito, ariko umuntu mbonye wikoreye umusaraba, umuntu mbonye wikoreye umusaraba yansekeje cyane. Neva, Perezida Evariste Ndayishimiye w'Uburundi, rero byagaragara ko yifatanyije na Kiliziya Gatolika. Sinzi niba ari Umukatolike, Abarundi ubwo murabimbwira muri comment, ko mbona amadini yose arimo. Yageze muri ADEPR arasirimba, yajya mu Bayisilamu akaba Mubaraka Mujahidini, akaba Yusufu, yagera mu barokore, yagera mu badive, hose nyine abari. Ariko mu Bakatolika ubu tuvugana, hari ifoto mbonye icicikana, Perezida Neva we ubwe yikoreye umusaraba, ari imbere y'aba, ndumva ari, niba ari korari, abantu abahereza, ni korari, abantu bambaye amakanzu nyine baba ari abahereza Bakatolika, batubwire. Neva rero yari ari imbere we ahetse umusaraba rwose. Ni ifoto nyine mbonye ikanshimisha, ikanansetsa cyane. Ndavuga reka nyisharinge abakunzi b'Imanzi Media TV. Murayibona nyine aho ngaho, aho yari yagiye kwifatanya inzira y'umusaraba kumwe n'abayoboke nyine, n'abayoboke b'idini rya Katolika nyine. Ni ibintu nyine numvishe binsekeje, ariko nyine birakwiye nk'abantu bubaha, bafite ukwemera gutagatifu, turabizi, nta kibazo. Ariko birasekeje nyine ku mukuru w'igihugu, ibintu biri funny ukuntu. Namwe muri comment mubwire nyine uko mubyumva. Yes, ngiye nitwa Manzi the Creator, iyi ni Manzi Media TV. Subscribe.